burya ngo akenshi usanga duta umwanya ku basore cyangwa se tukaba twabaha umwanya uhagije, umwanya urambye, kandi uwo musore uri muri aho umwanya ugasanga nta cyiza na kimwe akwifuriza, ugasanga we nta rukundo na ruke yagufitiye. Ariko niba ukeneye kuba wamenya ese uyu musore tugiye gukundana, ese uyu musore dukundana hari gahunda yaba afiteho yo kubana nawe, byinshi muri iyi video ni mukanya. Mukobwa nshuti yanjye, naje nje kugira ngo njye mbagira inama, aho wabonaga uri gutandukira, aho wabonaga uri kujya mu rukundo rudafite gahunda, wowe ubwawe urebe ese uyu musore turi gukundana ni muntu ki, ese azangeza kuki, ese mbese niye ntego amfiteho. Uyu munsi naje nje kukubwira bimwe mu bimenyetso bizakwereka ko uyu musore nta mariyaje guteganyaho, uyu musore icyo ashaka ari ko mwaryamana, hanyuma yo kuryamana agahita kujugunya. Ikintu cya mbere kizakwereka ko uyu musore atagukunda, kizakwereka ko uyu musore nta gahunda nini mwagufiteho, burya ngo ntago azemera kukwerekana mu muryango we, kandi nawe ntago azemera kumwerekana mu muryango wawe. Kenshi uzamubwira ati tujya muri famiye yanjye, azaguha impamvu zitandukanye, azaguha impamvu zikwizi zidafatika, akubwira ko bitakunda, akubwira impamvu, akubwira ko nyine we muri we bitamurimo. Akenshi azaba nyine akwereka ko adashaka ko wamwerekana. Iki kimenyetso cya mbere nukibona uzatangire burinde uyu musore kuko nta gahunda nzima azaba agufiteho. Ikintu cya kabiri kizakwereka ko uyu musore atagukunda kandi karimo kukubeshya, kandi ko icyo ashaka we namara kukigeraho azahita kujugunya akakwanga. Icya kabiri kizakwereka ko atagukunda ngo burya ngo ntajya akubwira gahunda y'ahazaza hawe. Oya, akenshi usanga nta kintu kizima yakubwira, usanga nyine we ibyo avuga ni ibintu biraho. Umunsi akubwira ati Sheri ndagukunda, Sheri numva tugomba kuba uyu munsi tumiranye neza, ariko nta munsi n'uyu n'umwe uzumva ari kuvuga ngo wenda ejo imbere hari ikibanza tugomba kugura, hari amazu tugomba kubaka. Ibyo ntashobora kubivuga na gatoya, ahubwo we ikizahora mu kanwa ke ni ndagukunda, ndakwishimira. Nicyo kintu kizahora mu kanwa ke, ntazigera kubwira ko azaza hanyu hejo, kuko nta rukundo na ruke yabagufitiye. Ikintu cya gatatu kizakurika ko uyu musore atagukunda, ntashobora kukubwira ku byo kubana. Oya, ibyo kubana ntashobora kubivuga, ahubwo urukundo ruzaramba, urukundo rube rurerure, mumara n'imyaka itatu, initanu ishire, imyaka ikigenda ishira, wubwe muri we azajya kubeshya akubwira ati Sheri byagenze gutya, byagenze gutya na gutya, ariko ntazigera atungutse ijambo na rimwe ngo tubane. Uyu musore na nubona ameze gutya nshuti yanjye mukobwa, nicyo cyatumye nza aha hantu kugira ngo njye mbahereza inama, mbabwira ibyo mukwiye kuba mwakora, mwakwirinda. Uzamwirindire kure, uzamwamaganire kure, kuko nta rukundo na ruke azaba agufitiye. Ikintu cya kane kizakwereka ko uyu musore nta rukundo agufitiye, nta kintu akwifuzaho, burya ngo ntashobora kukwereka inshuti ze. Oya, musore utagukunda, musore utakwishimiye, burya ngo ntashobora gutuma inshuti ze zikumenya, kuko burya ngo rwaba yifuza ko ari we wenyine ukumenya. Ushobora kwemera ko hari umusore n'uyu n'umwe w'inshuti ye ukubona, kuko nta rukundo na ruke yaba agufitiye nyine, ntabwo ari confidence yawe, ntabwo ari kukwiyumvamo cyane, kuko we icyo abateganya ni ukukwangiza, yamara kukwangiza nyine urabyumva, akaguta, akagutisha agaciro. Nta rimwe na rimwe we nk'umukobwa uzatangira umubwira ati se Sheri ko mbona igihe kirenze, ko mbona imyaka iri kudusiga, wareka tugapanga ibintu bya mariage, wakubwire ko mariage mukiri batoya. Ibi bimenyetso ku bw'inshuti yanjye, nubibona kuri uyu musore ukabona ntashaka kukwerekana, ukabona nta kwishimira, ukabona nyine buri ko muri kumwe ntago yakwereka inshuti ye, ntago yakifuza kukwereka imiryango ye, uyu musore uzamwirinde, kuko nta rukundo azaba agufitiye. Mwakoze gukurikirana Nusaro TV, mwibuke gukora subscribe,